Ababwira ngo Imana bakababwira ati Imana ibahaye umugabo nabivuzeho ubushize ubuha umugabo nta kibazo kirimo ni ibyanditswe ibyo ntiyakurirwa bihanura. Bibiliya imbwira ngo nta kigore kizabura ikigabo nta n'ikigabo kizabura ikigore, ibyo biranditse. Ahubwo benshi barabayobya. Niho umukobwa azo amaze igihe mu masezerano ye n'Imana bamubwiye ngo Imana iguhaye umugabo, agenda ahora n'umugabo w'umusiramu atanakijijwe, arangije agira iki, arangije avuga ati ni wa wundi Imana yambwiye nta kibazo n'umutujana nawe, arangije akimuriza akavuga ngo nzamusengera azahinduka. Ariko siko biba bikwiye. Nimba by'ukuri uri mu masezerano yawe n'Imana, si ngombwa ko abantu banaguhanurira. Hari ahantu uje muranja gusengera, mbonye hari abahanuzi benshi batasenga Imana ati Imana umbabarire ntibamvuge, kandi ari n'ab'Imana, ariko simba ashaka ko ibintu byanjye bijya public ngo umuntu wese abyumve, avuga ati ntibamvugeho. Ariko benshi bagenda bakurikira ubwo buhanuzi. Rero abibyitira abakozi b'Imana atari bo, icyambere muzabamenyera kuko babo ntabwo azaba ari umukozi w'Imana yita ngo ni umubishopu ngo akorera Imana, hirya y'ejo nzamubona arimo gukoma induru ngo Barcelona yatsinze. Ni ukuvuga ngo Hello guys, amahoro cyane murakomeye ndabarakoze cyane ni ambera kuri mikro inyuma ya kamera akabari Salman Pro. Uno munsi twabagarukaniye mu kimwe twari dusubishize no tugiye gukorana ikiganiro, ariko nizere ko abantu bose bakomeza gukurikirana kameze neza mwese mwihangane, nizere ko hari Imana ishoboye byose kandi byose bizogenda neza. Umutumire wacu uno munsi tugiye gukorana ikiganiro ni umukozi w'Imana nkunda twicaranye ngaha, twazitwara mu bagani gushize, ariko mwarize ko twaraganiriye ntitwarangiza dusezerana yuko tuzobandanya ikiganiro cyacu. Uno munsi rero tukaba tugiye gukorana ikiganiro tugikomeze tubandanirize aho twari tugejeje. Amahoro cyane. Ego urakomeye? Ego nibaza ko turi baridondora ni Israel niwe tugiye gukorana ikiganiro, ariko nkuko bisanzwe bimeze, reka tumaze tumusabe yugurize ikiganiro cyacu n'amasengesho kugira ngo ntituze kuvangirirwa. Murabiziho abantu bicaye bavuga ibintu by'Imana, ibintu biba bikomeye, ariko Satani abaciramwo ugasanga mwihenze cyangwa mukavuga ibitabire. Reka ndamusabe ikiganiro cyacu cyugurijwe n'amasengesho hama dukomeze ikiganiro. Yesu Kristo Munazareti, Imana ikomeye, Imana ihambaye, Imana neza, Imana ikaba igatekereza igakomera, Imana izagiye kwinjira n'abasiramu bakunganira, turakwinjiza tugaca imbere yawe. Ikiganiro tugiye gukora kizogera ku mitima ya benshi, abarusha n'abari mu zo mahoro bigize bakunze muri iki kiganiro. Reka databuja benshi baze gutabarwa nawe binyuze muri iki kiganiro, kuko Imana igira neza. Reka databuja kizogera ku mitima ya benshi, twebwe turumbura akanwa tuvuga nabo bumva imitima yawe agiye kwakira. Reka databuja ukomeze ubane na buri umwe wese ko turahanga uzabikoze, ubusabye nizeye kuri bubikore mu izina ryawe ryera, amen. Amen. Israel karibu cyane. Murakoze cyane, Imana ibamugisha. Ego hama ikirenze ibyo ngira ngo kugira Imana irema ijuru n'isi yabanje ikoresha ijambo ryayo. Ego hari ijambo muri Bibiliya ririmo gufasha cyane, abakristo benshi bararimenyereye. Ntabwo ndi busome uko ryanditse, ahubwo ndavuga ku magambo abiri gusa. Hari ijambo rivuga ngo turi umunyu w'isi cyangwa se ngo turi umuco w'isi. Rero kuri ayo magambo abiri abakristo benshi barabyumva gusa, bakumva ngo turi umunyu w'isi cyangwa se ngo turi umuco w'isi, ariko ntibamenye icyo Bibiliya yashatse kuvuga. Ngirasobanureho ku munyu gatoya kugira ngo bumve icyo Bibiliya yashatse kuvuga. Ubundi birabwira ngo tubwire turi umunyu w'isi, mu yandi magambo ngira mvuge nk'ibintu nka bitatu gusa, ni byinshi cyane ariko ndavugaho kuri bitatu. Mu yandi magambo tubwira ngo turi umunyu w'isi kwari kugira ngo twebwe turyohere abanyamahanga tubaryohere. Mu yandi magambo yo ntanze urugero neza, nk'ufashe isahani imwe nkayishyira hano iriho ibiryo, nkazana iy'umunyu nkayishyira hano, ntabwo narya ibi biryo nk'umunyu uze gukora. Birasaba yuko ufata umunyu nkawushyiraho mu ndya. Natwe rero ijambo ritubwira ngo turi umunyu w'isi, ntabwo abapagani tubashyira kure yacu, ahubwo turabiyegereza tukabaryohera kugira ngo bamenye by'ukuri ko turi umunyu w'isi. Ariko abakristo benshi bahita bumva bagenda kure y'abanyabyaha. Niyo mpamvu ushobora kumva umuntu yakoze icyaha bakavuga ngo hoya ubu yaraguye, kandi niba uri umunyu w'isi wagakwiye kumwiyegereza. Ikindi cya kabiri umunyu uzugira kugira ngo wumve umunyu w'isi,
nuko umunyu utajya ukunda gusakuza. Buriya niba warabayeho ndazi imyaka ufite ni myinshi, ntabwo uragera ahantu ngo mbe barimo gukora publicité y'umunyu bavuye ngo hano turafise umunyu uryoshe, hano turafise umunyu ukora neza. Amajambo makumunyu bwayo urivugira. Umunyu bwawe ni urivugira birahagije. Urikwije nukeneye publicité. Aha urikwije ubwawe. Ariko benshi ugasanga n'urugero, ugasanga niba ari umunyu aragenda asakuza avuga ubutumwa cyane abwira abantu kugira ngo bahinduke. Aha kugira ngo bikunde bamwemere. Ariko iyo ari ubuzima buvuga, iyo ari ubuzima bwivugira ubwabo, ntabwo ukwiye kugenda ubwira abantu ngo muhinduke mukurikire Yesu, ahubwo wegira ingeso nziza, noneho babwira ati mukurikire jewe. Yesu ntawe babona, ahubwo babwire ngo mugere ikirenge mu cyanjye nanjye nakigeze mu cya Yesu. Pawulo yavuga ubutumwa neza, ababwira ati Kristo ntawe uhari, muze mugere ikirenge mu cyanjye. Bujya gutsindwa ko barokore ni ugusakuza, kugendana za Bibiliya mu muhanda. Ubundi kugendana Bibiliya mu muhanda sibyo bigaragaza ko uri umurokore, cyangwa se kujya imbere y'itorero ukaribwiriza sibyo bigaragara ko uri umurokore. Ahubwo ikigaragaza ko uri umurokore ni ubuzima bwawe. Mu yandi magambo, wari ukwiye kubaho mu buzima abantu babonye ubwo buzima ubayemo bakamenya ko ufite Bibiliya kandi bataranayikubona. Nibwo buzima twagenda tuvuga ngo umuntu ni umunyu w'isi. Ubundi umunyu w'isi, kugira ngo ube umunyu w'isi ugomba kugira kuri ibyo bintu nabashije gusobanura. Niba ari abapagani ntabwo bashyira kure yawe, urabiyegereza. Ntabwo ari ngombwa ngo uvuge cyane wigishe cyane, ahubwo ubuzima wubayemo nabwo bwo kwigisha ni aba ari bwo bwigisha abantu. Reka mvuge ku muco gatoya nawe. Bundi umuco ubu twese uko turi hano nge nawe twebwe nta maso tugira, ntabwo tubona. Mu yandi rugambo, amaso turayafite ariko ntabwo tubona. Nshobora kuvuga ati ese ni ukubera iki amaso tuyafise ariko tukaba tutabona? Nanjye nako ndabyibaza. Mu yandi magambo, nta muntu abona, ahubwo habona umuco. Mpamvu habona umuco, nijoro y'amatara agiye amaso ubiyafise ariko bituja guhiga da telefone ngo murikishe. Habona umuco ariko twebwe ntabwo tubona, habona umuco. Hariho n'igihe wumva umuntu ngo yagonze uruhome rw'inzu arimo kugenda kandi amaso yarayafise. Mu yandi magambo, iyo ari umuco ni ukuvuga ngo ntabwo yirirwa agenda agire usakuze cyane uri umuco w'isi. Ahubwo wowe ntabwo wasaba umwiza ngo wowe mbisa, ahubwo waho ugeze umwiza uribwira ugahunga ukegerayo. Natwe niba tugeze ahantu runaka hari abapagani, ntabwo ari ngombwa tubabwire ngo tubahunge. Ugasanga umuntu arasenga Imana ariko akavuga ati hajya ahantu nzohimuka hari umurozi. Mu yandi magambo, uriya murozi azaba afite imbaraga ziruta izawusenga. Ahubwo imbaraga z'Imana zigaragarira aho umurozi akuroga kandi muba akabona ubwo umugenda ubayeho. Uburezi ntiwigire ikintu bigutwara. Ariko ubundi iyo uba ahantu utabana n'umurozi, imbaraga z'Imana urimo kuzipfusha ubusa. Bisaba uba ahantu ari kugira ngo akomeze abikohererezaho, abone ata kintu bihinduka ku buzima bwawe. Rero ni ukuvuga ngo uri umuco w'isi. Umuco niwo ubwawo, ntabwo wiri gusaba uvuge ngo ni ukuri ndabinginze mu mbisi, ahubwo umuco aho ugeze umwijima uribwira ukagira iki ukigirayo ugahunga. Rero abakristo Imana irabashaka babayeho mu buzima nk'ubw'umuco cyangwa se nk'ubw'umunyu. Ubwo buzima nibwo abakristo benshi barimo kunanirwa kandi nibwo Imana idushakaho. Mu yandi magambo, n'urugero ugasanga nk'umukozi w'Imana ashobora kugira iki, ashobora kugwa mu cyaha, barangije bakavuga turiya yarapaganye reka aje kure yacu. Kandi burya hari ibintu nza nkundira Imana, hari ibintu nkundira Imana bigera kuri bibiri ariko reka mvuge ngo kimwe. Icya mbere ni uko Imana iyo iza kutugirira imbabazi ntabwo ibanza kugisha inama abandi bantu batandukanye. Hariho abantu benshi babyicira, ugasanga n'urugero nk'umuntu yarakoze icyaha muri 2018, ubu turi muri 2020, ariko bagakomeza bo babimuharura kandi Imana imubabarira, bo ntibari bari kumwe. Icyo nicyo kintu wa mugani w'ijambo rirabivuga neza ngo yafashe amabanga yacu ayashyira kure y'abana b'abantu. Mu yandi magambo, Imana iradushaka ubwo ubuzima bumeze nk'ubw'umuntu, ubuzima bumeze nk'ubw'umuco. Nibwo buzima byakugeza kuco Yesu Kristo adushakaho. Imana iguhe umugisha. Israeli hari umuntu umwe yigeze kumbwira kandi ari umukozi w'Imana w'umupasiteri, arambarira ngo Adela wirinde cyane kuzuragenda ndavuga ko Tanganyika ahantu hari inzuzi hari ibiki, kubera hajya ahantu nibiye umuntu ashobora gusangamo amadayimoni. Nuvuga ngo ubu bayasanze mugira ugiye kuyatasha. Rero ngo wagenda hajya ahantu ugahura n'idayimoni zikakugirira nabi cyangwa ukaba wandura imyuka mibi mu mubiri, wirinde cyane kuzurajya aho hantu. Cyangwa ugasanga barakubwira ngo aha hantu runaka bakunda kuba hari amasekani menshi, abantu muze muraza. Ese n'abakristo muri iyo mbuga baba bakwiye kujyamo bakabikora?
uravuga nko kuja nko kuri Tanganyika ukavuga ngo haba hari abadayimoni. barakunze kutubwira ko haba hari abadayimoni benshi cyane hano ku mazi. Wabivuze ntabyazi kubera ko abadayimoni baba ahantu hose. Niyo mpamvu ijambo ryaravuga ngo ngaho abana b'Imana bari n'abashetani barashungera, baraza gushungera. Ni ukuvuga ngo ahubwo ntabyo yabashije gusobanukirwa neza. Ubundi haba abadayimoni hakaba n'amajini. Hariya mu mwonga habayo amajini ariko abadayimoni bo baba buri ahantu hose. None itandukaniro ry'amajini n'amadayimoni? Ubundi amajini ubwayo ntabwo aba afite gahunda y'uko yogusha abantu ibyaha cyangwa se kugira ngo abagushe mu kintu kibi. Ahubwo yo ni nk'ayo gutera ubwoba gusa kugira ngo uyabone, ariko utayabonye ubundi nta kintu aba agutwara. Hari ijambo nza nkunda kuvuga ngo umuzima mubi azarutwa n'umuzimu, nayo ubwayo aba ameze nk'umuzimu. Ni ukuvuga ngo umuzimu uragutera ubwoba ariko ntabwo wogutwara. Urawubona gusa ariko nta kintu wagukoraho. Ni ukuvuga ngo umuzimu naho ubona mu barabara usibye ko tuyitinya kuko ari imizimu nta kintu na kimwe yitwara. Oya, ntacyo wagutwara, ni ukuwubona gusa kuba ari ukugutera. Niyo mpamvu hari igihe uzamva ngo ahantu runaka hari ijini ngo rikoresha impanuka abantu. Ni ukuvuga ngo ukomeje uritumbera ukarigonga ntacyo waba, ahubwo ugonga ushatse kurikata. Ni ukuvuga ngo biba ari ibintu bigutera ubwoba gusa ariko nta kibazo. Abadayimoni bo ntabwo wavuga ngo baba muri iki kibanza, ahantu hose barahari. Ntaho wavuga ngo ninja muri iki kibanza ngo nta badayimoni nzahura. Ni ukuvuga natwe twicaye ahantu hose byanga byakunda bashobora kuba bagiye kure yacu kubera hari ubundi bushobozi dufise, ariko byanga byakunda baguma barunguruka bareba ibyo turimo gukora kubera hari ububasha bundi ntabwo babasha kutwegera. Ariko mu yandi magambo ahantu hose baba bahari, baba bagendagenda. Israel, dukomeza n'ikiganiro cyacu ushize twaraganiriye turavuga ngo wagiye mu buzima hari hameze wasanzeyo urangije wemereye abantu bagakurikirana yuko uzobwira abantu wavuye mu kuzimu. Nako twarabivuze ukuntu wavuye mu kuzimu urababwira ngo nzobabwira ingene ubuzima bwakomeje maze kuva mu kuzimu. Ndababwire abo bapasitori twaraduhereza inkomezi tugikorera mu kuzimu, twaraduha inkomezi bakora gute, twakorana nabo gute, ibyo nibyo wadusezeranije. Uno munsi rero ndaje kwishura ideni, ndagira ngo utugire nk'umubiri umaze kuva mu kuzimu ukaza hano ku isi, ubuzima bwawe bwakomeje. Ubuzima bwanjye ko bwakomeje kubera ngo byoza kuba burebure cyane, ahubwo mbanze mvuge kuri ba pasiteri kugira mpavireho rimwe. Nabyo byo byiza. Rero kuri bariya ba pasiteri hari abo twashoboraga guhereza impeta. Iyo mpeta twabaherezaga yabaga irimo imbaraga, yabaga irimo ubwo bushobozi nyine. Ni ukuvuga ngo iyo mpeta yaba irimo ubushobozi bwinshi ku buryo nyivanyemo nkayiterera mu ibarabara imodoka ije yari guhitira kubera ubushobozi burimo. Niyo mpamvu bamwe muri bo aba ayambaye naho yozamura ukuboko nk'uku wabona umuntu aguye nka hariya ukagira ngo ni imbaraga z'Imana kandi ari ziri muri yabo. Hari n'abandi twabashaga ariko naguciriyemo ibi bintu maze kubona amashanyarazi menshi ugasanga umuntu w'umupasiteri araje akagira ubuzima ahigize nk'uko ugasanga haburiye abantu benshi muri bo usanga bakoresha n'imwe bakoresha n'amadayimoni. Benshi muri bo harimo ababa bakoresha izo mpeta. Ni ukuvuga ngo impeta yogusha imodoka umuntu we nako kanya yonagurukira kure. Ni ukuvuga ngo hari abo twaherezaga izo mpeta, hari n'abo twaherezaga bakatubwira ati barashaka amashanyarazi mu kiganza cyabo kibe kimirimo n'amashanyarazi. Kugira ngo nta kigukoza uze kumva ari ntakura igufashe ubwire ngo ni imbaraga z'Imana kandi atarizo. Hari n'abandi batubwira ngo imbaraga tuzibashiriye mu gatambaro, tukazishyira mu gatambaro nako yakazenguruka ko abantu bakikuka hasi. Ni ukuvuga ngo imbaraga twazibahereza mu buryo butandukanye. Hari n'abandi twaherezaga amavuta, ariko sigaye mbwira abakristo benshi muri iki gihe barimo kugenda bitega amavuta yose ngo bayabashyire ku mitwe, bakababesha ngo ni amavuta yavuye muri Israel ngo azabasha gukuraho imivumo n'ibiki, ariko barabesha. Impamvu hari amavuta yo twabahaga ngiye kuvugaho ubwoko butatu bwayo. Aya mbere hari ayo twabahaga yitwaga kora ibyo mvuze. Hamwe n'inyagusiga nkakubwira ati ndashaka witange miliyoni, hamwe utayifise uzabigushiduka wampaye smartphone yawe utazi no kuntu wayizana. Kubera iki? Nagusiza ayo ngabe yitwa kora ibyo mvuze. Kandi ubitanze ukavuga ngo umwe yasubiza. Ubitanze uza kwicuza mu nyuma uravuga ati ubundi byagenze gute kugira ngo ntange ibi bintu byanjye. Ayandi nayo twabahaga yitwa karondozi, yarayagusiga agahita abona ibintu byawe byose ukagira ngo ni umuhanuzi w'Imana kandi abanje gusiga amavuta yo muri ayo twamuhaye kugira ngo agire ibintu byawe abona, arangije agatangira kubivugaho.
ayandi ayo twamuhaga ya gatatu twamuhaga menshi ariko ndavuga gatatu gusa. Ayandi yarayitwa ngo nkoraho nkukurikire. Ayo bitaga nkoraho nkukurikire, abapasiteri bamwe muri abo babaga bafise gahunda yo kuzajya baryamana n'umukobwa atarigera aryamana n'undi muhungu. Barangije bagahita bajya ku gatuti batigeze banoga. Bagahita bajya ku gatuti. Bagahita bajya ku gatuti. Rero yarebaga nk'umukobwa atarabikora kubera izo mbaraga bakoresha yaramubonaga. Akagenda akamusiga ayo mavuta nyine yitwa nkoraho nkukurikire. Ni nkaho yabaga ajyanye amayindi zina. Wa mukobwa akazagarura ubwenge asanga bamaze kuryama. Ni ukuvuga ngo amavuta atatu twabahaga nayo ngayo. Rero byinshi kuri bo nabo bibaranga, bamwe muri bo ntabwo baza bakunda gutanga ubututi. Ubuza agatuti ngira ngo urabyumva. Ndabyumva ntihajya kuri altare, abantu mutabyumva agatuti ntihajya kuri altare, saga abantu bapasiteri bavuga ijambo ry'Imana n'abari b'Imana. Ntibaze bakunda gutanga ngo habe undi mukozi w'Imana yigisha. We ni ukuvuga ngo azigisha ukwezi guhere umwaka uhere ari we wenyine yigisha. Tureka yitumiye uwundi mupasiteri nawe akoresha izo mbaraga avuye nko mu kindi gihugu cyangwa ari mu gihugu ariko yizeye neza ko adakoresha imbaraga z'Imana. None ni kubera iki badakunda gutanga? Ni kondisiyo baba bariho, nibyo baba barasezeranye. Ntabwo bakunda guhereza uwundi muntu ngo yigishe. Bamwe muri bo nahamagara umuntu amusiga amavuta, hari igihe atanahamagara nawo muri iki gihugu agenda kuzana uwundi bahuje imbaraga akaba ari we ayamusiga. Ego bamwe ni ukuvuga ngo ibyo bagombaga gukora ni ibyo ngibyo nibyo bakoraga cyane. Bamwe rero muri bo muzabamenyera kuri ibyo ngibyo byo nagiye mvuga. Ntabwo navuga ngo runaka, hari abigeze kumbaza ngo bavuga amazina. Ntabwo byaba ari byiza, ahubwo icyangombwa nuko mvuga ibimenyetso namwe mukazasenga mwe mu Imana akabahishura. Ni ukuvuga ngo bamwe ntibakundaga gutanga ubututi, barigisha no mu myaka 5 igahera utazabona itorero ryiwe yigisha. Mu yandi magambo iyo wiyigisha wenyine abakristo biwe bose aba yabateje aca batera impemu y'indwara nakwita iseseme. Buzi iseseme, iyo umuntu agwaye iseseme arakunda kuvuga ati ndumva ashaka ji gusa, nta kindi numva ashaka atari ji. Nawe kubera iyo ndwara yabateye baba bumva ari we wenyine bashaka, atawundi mwigisha nabo ubwabo bashaka. Kubera iki? Bamaze gutegura iyo ndwara ariko bo batabizi. Niyo mpamvu muri iyi minsi turimo abantu bareke kwiruka ngo nuko runaka ngarimo gukoresha ibitangaza cyangwa iki. Benshi barimo kwiruka bakurikiye ngo ubuhanuzi umuntu arakubwira ibi, ariko sibyo byari bikwiye. Ahubwo mwari bakwiye kugenda bakurikiye Imana. Benshi barabesha bagakizwa bavuga ngo bakurikiye Imana kandi atari yo bakurikiye. Kubera hari igihe Imana iguhamagara ukagenda uzi ngo niyo ukurikiye, ukagenda ugiye gusenga. Benshi n'urugero ukagenda gusenga ushaka umugabo, ntabwo uzaba ukurikiye Imana, ahubwo uzaba ukurikiye Imana itanga umugabo. Uzaba ukurikiye umugabo Imana ifite kugira ngo imuguhe. Benshi rero baza banga kwitaba Imana kugira ngo bayikorere. Irangije igahamagara bya bintu ibona wowe ushaka, ukagenda ari byo ukurikiye uzi ngo ugiye gushaka Imana, naho ugiye gushaka bya bintu Imana ifite mu kiganza cyane. Iyo mpamvu barakore benshi baragiye inyuma cyane, baza mu nzu y'Imana bavuga ati Imana mpereza amafaranga, mpereza imodoka, mpereza impuzu, mpereza ibyo kurya. Ariko sibyo byari bikwiye. Niyo mpamvu Bibiliya yatubwiye neza ngo mwitwararike iby'ubwami bw'Imana, ibindi tuzobyongererwa. Ariko benshi bagenda atari byo bakurikiye, benshi bagenda ari byo bakurikiye. Niyo mpamvu hari ibintu bibiri biza biranga nubona umuntu yasengaga nawe ugasenga. N'urugero nk'ubu ukaba umaze imyaka 10 ukijijwe, ubundi akaza amaze imyaka 2 akijijwe ari umukobwa agahita abona umugabo wowe utari wamubona. Hari ibintu bibiri bizahita bikwereka. Icya mbere, wowe Imana ikwizera kurusha uwo muntu usubije mbere. Icya kabiri nuko Imana igize. Icya kabiri kindi nuko wowe ubwawe Imana iba ifiteho intuza ku buzima bwawe, iba yarabonye ukwihangana yuko naho yabikwima yabiretse kubiguha utahita uyivaho ngo usubire inyuma. Mu yandi magambo, kwa muganga iyo umuntu aje arembye niwe bakira, ntabwo bareba ngo uriya ngo bari uriya baje mbere, ahubwo ambulance izanye mbere niwe bakira. Mu yandi magambo, nubona ukunyuzeho Imana itanze gusubiza ntuzabara, ahubwo uzavuga ati uyu yararebye niyo mpamvu bamwakiriye. Mu yandi magambo, iyo bamwakiriye mbere icyiza n'abari ku murongo nabo bategereje nabo bahita bagerwaho vuba iyo indembe zitambutse. Ariko abarokore barimo kubona uwasubijwe aho kugira ngo bashimishwe n'ibyo, barangije bagahaguruza ishari bakavuga ati ngira ngo yabivanye ikuzimu, ngira ngo yabivanye ahantu aha. Kandi nyamara benshi bapfa kuhavuga. Ujya umuntu ntiyakubwira ati nahuriye na runaka muri hoteli, uzahita umubaza nawe ye yaravuye kugira mubone. Mu yandi magambo, hari ababivuga kandi nabo uwo bikurikirana neza
usanga nabo bishyira mu mutego. Rero iby'Imana birahari ariko n'ibya Satani birahari, kandi iby'Imana itanga icyiza cyabo biba birimo amahoro n'umunezero ku buzima bwabyo, ariko ibya Satani niyo mpamvu navuze ngo naramukorera ibyo byose ariko bakamenya inkoni. We rero nta kindi gihembo azagira. Mu yandi magambo, iki gihe turimo abapasiteri benshi baragwiriye, kandi ashobora kuzaza ngo aragusengera urwaye wanashaka ukagaragaza ko wakize, ariko uje urwaye abadayimoni ntabwo abirukana, ahubwo ashyiramo uwundi mudayimoni arusha imbaraga wa wundi yari akurimo, kugira ngo nihagiye hari iminsi utajya gusengera yongera bahagurutse n'ubundi bagutere uzongere kujya kumushaka. Niyo mpamvu bamwe muri bo kugira ngo munabonane uzahiga ituro ngo mubonane ari uko umuhaye ituro kugira ngo mubonane. Hari ukuntu bahita bitwaza amagambo muri biriya ngo kuva na kera ngo nta muhanuzi wagenda kureba ugiye amaboko gusa, ariko ntabwo ariko byari bikwiye. Rero muri iyi minsi benshi birinde cyane. Kubera iki? Abakoresha izo mbaraga baramaze kugaragara, barahari benshi, kubera ko hari n'abo ngenda mbona nzi abo nanazihaye no muri iki gihugu barahari. Ni ukuvuga ngo udasenze cyane kugira ngo Imana iguhishurire ntabwo uzamenya, benshi bazagenda bagwa mu mitego y'ibyo byose. Ariko ijambo ry'Imana rikambwira ngo abayoborwa namwe mu yera nibo bana b'Imana. Yandi magambo iyo usenga cyane Imana izagenda ibihishura ku bantu benshi. Ndumva ubuzima bw'abapasiteri n'abahagarikira hano, hahita nkomeza ibyo warumbajije. Yego, Israeli, mbere y'uko tubandanya n'intera akabazo ushaka kubaza, ese ko urabona twebwe tugenda dufite mu maso abantu benshi, si abakristo benshi babona kure ngo babashe kubona kure cyane kuri icyo kintu bashobora kuturishura ni bake cyane. Ese nk'iyo ugiye gusengera nko muri iryo sengero ririmo umuntu akoresha izo mbaraga ntubimenye, ntihagire na kimwe ushobora kumenya, ariko ugakomeza ukahasengera Imana, ariko ukaba wagiye ukurikira Imana yo mu ijuru, nta matungo wakurikiye gusenga gusa, hari ingaruka mbi kuri uwo mukristo yoba ari aho hantu atabizi. Ni ikihe kibazo ukagira n'izihe ngaruka mbi zikugaruka? Uwo ikibazo azogira ni uko iyo urugero nimba abakristo benshi muri bo agenda basambana, ni ukuvuga ngo hagera igihe urusengero rwose ruhinduka n'abantu ubwabo bakaba nk'abadayimoni, ugasanga izo mpemu zaraguteye utabizi. Ni ukuvuga ngo Imana ishaka kugutabara izokohereza uwundi mukozi w'Imana agukorere deliverance kugira ngo ubohoke utabagwe n'Imana. Ariko ugenda iyo bisanzwe gusa, ni ukuvuga ngo nawe baramaze kugushyiramo izo mpemu mbi, aba yaramaze kuzigushiramo. Ni ukuvuga ngo ingaruka ku buzima bwawe nawe muri izo mpemu agushyiramo zitazigenda zikagukoresha ibindi bintu bitandukanye bibi. Ni ukuvuga ngo hatabayeho izo mpemu zigukoresha bibi, nta kintu na kimwe wazaba ugenda uvuga ati ngiye gusenga Imana. Benshi nuko bagenda bavuga ati bakurikiye ibitangazo uriya muntu akoresha, ntabwo bagenda bavuga ngo dukurikiye ijambo ry'Imana. Benshi bakurikira ibyo bamubonanye ngo ibitangaza Imana imukoresha nibyo bagenda bakurikira, ariko wasengera uvuga ati nakurikiye Imana gusa, nuko wabona umwe kwijana avuga ngo yakurikiye Imana. Benshi bagenda bakurikira ibyo bintu nyine bitandukanye ariko atari Imana bakurikiye. Ni ukuvuga ngo wisengera gusa warakurikiye Imana nta ngaruka byakugiraho, ariko waragushyizemo izo mbaraga zindi nawe byakugiraho ingaruka. Kubera icyo urusengero rwose mwaba mwarahindutse abadayimoni. Ego Israeli, ngire ndagusaba gufasha abantu gukora ni gute umuntu yohitamo yomenya ahantu nyakuri hari umukozi w'Imana nyakuri akuriye gusenga, akamenya ati aha hantu hari umukozi w'Imana akoreshwa n'Imana. Ni ukuvuga ngo umukozi w'Imana nyakuri akoreshwa n'Imana. Murakoze cyane. Umukozi w'Imana nyakuri akenshi ashyira imbere ibyo kwagura ubwami bw'Imana kuruta izindi nyungu, ariko benshi baragira amatorero ukumva ngo mu rugero agiye kubwira ibyo Imana yamubwiye akubwira ngo zana aya mafaranga, akakubwira umubare w'amafaranga utanga. Ariko iyo ari umukozi w'Imana we arasenga Imana akagira ibintu ayisabye, noneho we yasengeye nawe Imana ikagukora ku mutima kazagira ikintu umuhereje. Ni ukuvuga ngo bamwe muri bo ikindi Bibiliya itubwira ngo tuzabamenyera ku byo bampa. Nicyo Bibiliya cyane itubwira, ibyo bampa nibyo bizaza bibasha kudusobanurira abakozi b'Imana nyakuri. Ni ukuvuga ngo ibyo bampa niba atari ugukunda amafaranga kurusha abatashyira amafaranga imbere, bashyira imbere kwagura ubwami bw'Imana mu ijambo ry'Imana. Ubundi ubuhanuzi nibwo ndabwemera, ariko ubuhanuzi butavangiye n'ubwo mu ijambo ry'Imana. Ni ukuvuga ngo benshi muzabamenyera ku byo bampa, abandi muzobumvira ku nyigisho zabo. Hari abo numvise bavuga ngo batera baje imbere ngo nabere ngo ntibagwara ngo ntibakena, ariko hahera umwanya ukumva barimo gucoresha amatereza ya bisi, kandi bavuze ngo ntibakena nta kintu na kimwe babuze. Ni ukuvuga ngo hari inyigisho ubu ngubu zateye bashaka kuyobya abantu benshi kugira ngo bumve yuko ngo Yesu byose yarabirangije.
hari abakunda kuvuga iyo jambo ngo Yesu ngo byose yarabirangije, bakoze Imana nabo bagahita bavuga abanebwe ngo Yesu byose yarabirangije. Ariko Yesu ibyo yarangije iby'umuntu w'imbere. Ni ukuvuga ngo yaba byose yarabirangije aba neza kujyana mu ijuru tukagenda, ariko natwe umuntu w'inyuma ni twebwe tugomba kumukorerera kugira ngo nawe abeho. Yesu yarangije iby'umuntu w'imbere. Yesu rero ntabwo yarangije byose, niyo mpamvu benshi bahita batanga ngo kwidegemza mu rushengero, ariko Pawulo yabivuze neza, ubwo iyo mibiri yanyu yari imbata mu gukora ibiteye isoni, ntabwo muretse kuba imbata, ahubwo muhindukize mugume muri imbata za Kristo. Mu yandi magambo mugume mukorera, ubwo mwakoreraga Satani mugume mukorera Yesu Kristo nawe. Mu yandi magambo ntabwo duhawe kwidegemza ngo tureke gukora, ahubwo duhindura umukoresha. Ni ukuvuga ngo ishyaka twari dufite dukorera Satani aba ari ryo aba ari ryo nyine, ntituhindure ngo duhita tuba abanebwe, ahubwo aba ari ryo duhita duhindukiza mu gukorera Imana. Mu yandi magambo ko twakoresha imibiri yacu ibiteye isoni, aba ariyo duhindukiza mu gukora ibyiza. Ariko benshi bahita bumva ngo ni ukwidegemvya, twagiriwe ubuntu, bakumva yuko ibyaha byose byabyemerewe. Niyo mpamvu numvise bavuga ngo batera abaja imbere, ahubwo batera abaja mu muriro. Kubera iki? Barumva yuko Yesu Kristo yabirangije atacyaha gihari. Rero abapasiteri benshi muzobamenyera ku nyigisho zabo, ntabwo ari ngombwa benshi ngo mumigisha mubabwira ngo imigisha wararese ibyaha byose ugakiranukira Imana, nta kibuza imigisha y'Imana ikazakugeraho. Ariko benshi bagenda bavuga ati mwakira imigisha, mwakira amavuza, mwakira amazu. Mu yandi magambo ugasanga barabivuga gusa. Mu yandi magambo iki gihe abakozi b'Imana abo ngabo babyiyitiriye, benshi bavuga ubutumwa bwa morale kugira abantu baryoherwe babyakire na n'ingoma. Urazi ubuhanuzi bukomeye muri iyi minsi, dukwiye viza ugakora imodoka neza. Ku bakobwa ubuhanuzi bw'abagabo burakwiriye cyane, ku bakobwa benshi barababwira ngo Imana bakababwira ati Imana ibahaye umugabo. Nabivuzeho ubushize, ubuha umugabo nta kibazo kirimo, ni ibyanditswe, ibyo ntiyakurirwa bihanura. Bibiliya imbwira ngo nta kigore kizabura ikigabo, nta n'ikigabo kizabura ikigore, ibyo biranditse. Ahubwo benshi barabayobya. Niho umukobwa azi wamaze igihe mu masezerano ye n'Imana, bamubwiye ngo Imana iguhaye umugabo, agenda ahora n'umugabo w'umusiramu atanakijijwe, arangije agira iki? Arangije avuga ati ni wa wundi Imana yambwiye, nta kibazo n'umwe tujana nawe. Arangije akimuriza akavuga ngo nzamusengera azahinduka. Ariko siko biba bikwiye. Nimba by'ukuri uri mu masezerano yawe n'Imana, si ngombwa ko abantu banaguhanurira. Hari ahantu uje muranja gusengera, mbonye hari abahanuzi benshi bakasenga Imana ati Imana umbabarire ntibamvuge, kandi ari n'ab'Imana, ariko simba ashaka ko ibintu byanjye bijya public ngo umuntu wese abyumve, avuga ati ntibamvugeho. Ariko benshi bagenda bakurikira ubwo buhanuzi. Rero abibyiyitira abakozi b'Imana atari bo, icyambere muzabamenyera kubyo babo. Ntabwo azaba ari umukozi w'Imana yita ngo ni umubishop ngo akorera Imana, hirya y'ejo tuzamubona arimo gukoma induru ngo Barcelona yatsinze. Ni ukuvuga ngo biratandukanye. Ni ukuvuga ngo twebwe isinzi yacu twayikuye igorogota, ayo masinzi yandi bakomera induru, ntabwo ijwi rivuga Imana ariryo rizavuga ngo Messi yatsinze. Biratandukanye. Twe twarafanye byararangiye, ujya bafise izindi mpemu zamuteye akazi. Mba nkubwira impamvu izo mpemu ziba zihari ku buzima bwiwe. Hari igihe umukozi w'Imana yicara akavuga ngo ikipe yacu yatsinze. Ubwo ni ikipe yo mu Bwongereza, nta nubwo banamuzi. Ni ikipe yabo bahuriye he kazarinda afata n'umukinnyi muri bo anamenye. Aho ngaho yo kicara akavuga ngo ikipe yabo yatsinze. Ubwami bwacu nta bundi bwami bufana, twebwe turifana ukwacu. Ni ukuvuga ngo nawe yaba yaratewe n'izindi mbaraga ariko atabizi. Gasanga bamwe hari nawe nzamva ngo bagiye muri baking, bagiye kugira ngo iyi ngiyi iratsinda bakabishiramo. Ni ukuvuga ngo abo ngabo twebwe ubwami bwacu nta bundi bufana. Ni ukuvuga ngo niba Yesu Kristo we niwe yagize itsinzi imwe ku musaraba igorogota, ni ukuvuga ngo ibyo bindi byose ababijyamo n'ababyirukamo. Burya birababaje cyane, ugasanga umuntu kugira ngo atinde asoma Bibiliya ahubwo agatinda areba filime. Ubu ngubu noneho hari amafilime yatengo bita niba ari amasizoni. Aha, umuntu agasiba no muri repetition ngo ntabwo nogenda itarangiye akayisiba, kandi ukagira ngo sete hariho ahantu ijya, ukagira ngo ayirekeye aho, byoba ari ikibazo. Benshi rero bagenda babona n'utuntu tubatandukanya n'Imana ariko batabizi. Ugasanga ikindi gihari, umukozi w'Imana aririrwa mwirigara yumva ibyo bari bukuvuge azogaruka biguhanurira, ukagira ngo ni Imana ivuze kandi yiriho ahantu mwirigara runaka kugira ngo azabone ibyo ajya kubwira abantu, bagire ngo ni Imana ivuze kandi atari. Iki gihe turimo abantu babe maso basenga. Yesu ndibwiye kimwe agiye ku musozi abwira abigisha ngo mube maso musenge, ntimujye mu moshamaka. Mu yandi magambo
hari umuntu aguma muri ibyo gusa ntabone n'isaha yose yo gusenga ngo imbere y'Imana, ariko agakomeza yiruka muri ibyo hirya no hino mu bitagira ikimaze, ubundi akajya kuri WhatsApp atari n'ikintu arimo gukoraho, akaguma ari uko gusa areba amasitati cyangwa se ayashyiraho. Burya iki gihe ushobora kuzabona ari umupasiteri avuga ubutumwa, cyangwa se ari umuvugabutumwa nyine ataragera kuri icyo gihe cy'ubupasiteri, cyangwa se ari umuprofete. Benshi bavuga ngo ndi profete, nta nubwo bavuga ngo ndi umuvugishwa, wagira ngo babivuze mu Kirundi byo batari byo, bavuga ngo ndi profete bakabigendera. Benshi muri ibyo ushobora kumubwira tuzampe nimero yawe, akenshi kugira ngo uzabone ibimurimo n'ibyo ari byo, uzarebe sitati ziwe, hari igihe uzasanga yashyizeho ya ndirimbo bazabita ngo ni kanyaga kanyaga ya Diamond, kandi wari uzi ko akijijwe, ugasanga niyo yashyize kuri sitati yiwe. Mu yandi magambo si ngombwa yuko muzanaganira, ahubwo azaba arimo gushyira kuri sitati ibimurimo n'ibyo azaba arimo gushyiraho. Abandi n'urugero bagenda muri ibyo ariko batazi inzira barimo gucamo. Ni ukuvuga ngo abakozi Imana ikizababwira icyambere nibyo bera ku buzima bwabo, imbuto. Kubera Yesu yabwiye abigishwa biwe, yadusize impamvu yavuze ngo turi imbuto. Mu yandi magambo bari bakeya, ariko akaba yumva yuko imbuto iyo uziteye ari nkeya uba uzi yuko ngo uzakuramo nk'umufuka, kandi ntabwo warateye izingano. Rero mu yandi magambo benshi bagendera